kwazi kukunjama ariko ubuzima bw'iyi ya ntabwo ujya no kumenya mu murima w'umuntu bagukubita inkona nkubise uriya musaza natayigiye wumva yishyira n'imvura iriya cupa aba yanyweye ariko amwibye n'ibijumba bibiri ajyayo ko nahura n'umushuti nyine ariko umwana na mushuti we aha komeza ikijumba n'ubundi ntacyo cyamarira ariko ndanarushye ndanicaye amasaha nahageze mana yanjye mvuye Kayonza mana yanjye ndamenya ndiho kamwemeza aka kayira ndebe ko ibigeri yunze yewe sinzi ko ndi buramuke none iyi minsi yo hari ibitererano biri muri iyi minsi ubona umuntu atanariye kuva mu gitondo n'ejo saa sita mu gitondo ubu umuntu araramuka kankomeza umuhanda si ubu nzajya kwiba ibijumba by'abantu nkomeza umuhanda sinzi ahantu inshuti yanjye Karori njye kureba ntiwamenya wowe nazagira gutya kamarade ubu yagihemwa kamarade wiriwe Karo turongeye turahuesha Karo abana wirumva iyi minsi mani iyi minsi ni mibi cyane reba ivuye ibirere byose ivuye ibyiriya za Karongi n'Inyagasamba ngenda n'ibirenge ngiye mu murima w'abandi ndaninya ariko bari banyishe barayanyoreje n'intoki arigeze hariya hepfo ku kariba ndakaraba gusa hari ikintu waronse ngewe nyine nari naronse ibijumba ariko uriya musaza ni umugome iyi mihanda ni mibi niriwe ku muhanda none ndumva nenda gupfa yenda ngo akajumba tubuhekenye nibushira ariko buriya Karo ubu ubona ibintu byo muri iyi minsi byaratumbagiye kugeza ku iherezo shaho kamarade wowe nabyuze wowe ntiwaguze ngo nibankubise ariko Karo wowe nabyuze sha sinzi ko nzongera no kubona amafaranga yo kujya ku ishuri mwaka urabona ukuntu amakayi yo muri iyi minsi gatumbagiye reba inkoni kagasaza kamaze kunkubita reba ariko ni nk'iyihe nama wagira urubyiruko shawe nabyuze yewe inama nagira urubyiruko ariko nawe ni uko rwareka kwiba kuko ejo hazaza nawe wahamenya oyanjye ntabwo nakiba nubwo utu tujumba nutoraguye hariya hepfo nkatujumbura uko byagenda kose ariko amafaranga yarabuze Karo nanjye iki ndacyotsa nyine kireke iki ngiki nzakuzanira ikindi ubutaha nawe ujya uronka mwa zaza ndonka mwibuke reba mba ndonse nkazana nacyo katukirye nkaheza hisi asubu Karo ndaburyaho ntangira nsigira ibijumba wabikuye nabyo ibyo wa musaza wankubise inkoni kandi warumbwiye ngo wabitoraguye nyine nagiye gutya ndi kwirwa